babusharira myaka mirongo itatu nindi ahora ku kidendezi nabonaga banibakira we akarushaho kwiheba ariko Yesu yahageze kujyana mpamvu yo kwiheba kuko niyo bikombeye Yesu arabishobora ze dushima uwo mukiza yaradukijije n'ukuri reka kwiheba nta mpamvu uri bufite n'ibikombeye Yesu arabishoboye komera shikama Yesu aza kurengera reka kwiheba nta mpamvu uri bufite n'ibikombeye Yesu arabishoboye komera shikama Yesu aza kurengera Ati byuka wikorere Uriri bwawe utahe Kuhungu urakize Imitsi yari hambuye Amagufa ipanga neza Ahagurutse biremera Ate intambwe biremera Kore y'uburiri bwe Agenda yumva ameze neza Nawe ikorere ibikurushya Ishire Yesu arakukiza Reka kwiheba Nta mpamvu uri bufite N'ibikombeye Yesu arabishoboye Komera shikama Yesu aza kurengera Reka kwiheba Nta mpamvu uri bufite N'ibikombeye Yesu arabishoboye Komera shikama Yesu aza kurengera Yesu aza kurengera